ngo hari kaze kandi nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Ndizera ko wamaze gukora subscribe kuri channel yacu. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ingaruka zo kunywa amazi uri kurya. Iri ni ikosa rikunda gukorwa n'abantu benshi batandukanye kandi bakabikora batazi ko bigira ingaruka ku buzima bwabo. Ubwo rero tugiye kurebera hamwe ingaruka bigira ndetse n'impamvu ukwiriye kubihagarika ukimara kureba iyi video. Kwicara ku mafunguro yaba ya saa sita, yaba ya nimugoroba cyangwa ikindi gihe ukifatisha igikombe cy'amazi mu biganza byawe ni ibintu bitemeranywaho n'abantu benshi. Mu gihe ukunda gufata icyo kirahure cy'amazi kandi ugatekereza kuri mu nzira ya nyayo, menya ko ubuzima bwawe bushobora kujya mu kaga. Dore ibishobora kukubaho mu gihe unywa amazi uri kurya. Byangiza igogora. Mu gihe umubiri uri gukora igogora, hari acide izwi nka digestive acid ishinzwe gukatakata cyangwa gutunganya ibyo wariye, noneho bikaba byashobora kuba igifu cyabisya neza. Ubwo rero mu gihe uri kurya ukaba wanywa amazi utararangiza kurya, bituma habaho kugenda gake kwigogora, bityo ugasanga wabyimbye. Nanone mu gihe unywe amazi uri kurya bigabanya amacandwe mu kanwa. Kuba wanywa amazi utararangiza kurya bigira ingaruka ku ngano y'amacandwe ufite, ndetse nayo ushobora kugira kuko ibishinzwe kuyakora bihagarikwa n'amazi akoreshejwe igihe kitageze bitewe n'uko uyanyweye mu gihe kitari cya nyacyo. Amacandwe kuko yafasha igogora gukora neza, bizatuma ubangamirwa cyane n'icyo gikorwa kiguturutseho. Mu gihe rero ukoresheje amazi utararangiza kurya, ubutumwa bwoherezwa mu nda n'amacandwe yawe ucika intege, bigatuma igogorwa rigoranye. Iyo rigoranye kandi niho hahandi usanga ibiryo byagwezemo. Impamvu ya gatatu mbi cyangwa se ingaruka ya gatatu yo kunywa amazi uri kurya ni uko byongera ikorwa ry'umusemburo wa insulin. Aha bigira ingaruka nyinshi mu gihe umubiri wawe wananiwe kurwana n'izo mpinduka, ariho hava kurwara indwara y'umuvuduko w'amaraso. Ubwo rero rwose mu gihe uri kurya si byiza kunywa amazi. Ikindi byongera ibiro. Mu gihe urugero rwa insulin yakozwe mu mubiri wawe rwazamutse kubera ko wariye amafunguro wavanze n'amazi, bizateza ikibazo cyo kwiyongera ibiro ku muntu wanyoye amazi ari kurya. Ibi biterwa n'uko igogorwa ari kimwe mu bice bituma habaho umubyibuho ukabije. Abantu bose bagirwa inama yo gufata amafunguro arimo umunyu muke kandi bakanywa amazi mu gihe cy'iminota 30 barangije kurya cyangwa iminota 30 mbere yo kurya, mu rwego rwo kwirinda kugabanya ingaruka zishobora kuba zaba mu buzima bwabo abo arizo nagiye nkubwira hari haruguru. Ubwo rero niba ushaka rwose kugira ubuzima bwiza, ukaba ushaka kugira ibiro biringaniye, ukaba ushaka ko kwirinda umusemburo wa insulin kubera ko uri mu bituma ushobora kuba wabyibuha ukarwana n'umuvuduko menshi, ibyo byose ugomba kubyirinda. Niba ushaka kwigogora rigende neza, ibyo wariye umubiri ugakoramo iby'ingenzi ibindi bigasohoka, ni byiza kurya cyangwa se gufungura nta mazi ukayanywa mbere y'iminota 30 mbere yo kurya cyangwa se nyuma ukategereza iminota 30 umaze kurya. Mukomeze kugira ibihe byiza, ndabakunda cyane, na ubutaha.